Yes. Reka twizere yuko mukomeje kugubwa neza aho muherereye hose hirya no hino ku isi, nk'uko duhora tubibifuriza umunsi ku wundi, 5 kuri 5. Reka rero tubifurize gukomeza mugahaha mukaronka aho muri hirya no hino rwose, muhahe muronke. Iyi ngiro ni Nzuri Business Group Limited, kampani rwose ya mbere mu kubarangira imitungo itimukanwa, igurishwa, ikodeshwa, ndetse no kubaha andi makuru yose ajyanye n'imitungo itimukanwa muri rusange. Iyi nzu rero mukomeje kugenda mubona ku mashusho twabazaniye, twabatembereye mu mujyi wa Kigali, hagati mu mujyi wa Kigali mu karere ka Kicukiro ahazwi nk'i Kanombe. Iyi nzu iri i Kanombe. Ni inzu rero nziza cyane, nk'uko muri kubibona. Ni inzu ya kadastre igezweho, yubatse mu buryo bugezweho. Iyi nzu ikaba ifite ibyumba 4 binini bihagije byo kuryamamo, ndetse ikagira douche na toilette 3, ikagira salon, salle à manger, ndetse na cuisine, kandi bigezweho cyane, bimeze neza cyane. Si ibyo gusa rero, kuko ifite na annex hanze. Annex igizwe n'igikoni cyo hanze, birumvikana, na stock yacyo, inzu y'umukozi cyangwa se undi wari we wese, ndetse ikagira na douche na toilette byo hanze, ndetse n'ikigega cy'amazi. Iyi nzu rero, iyi nzu yose ikaba yubakishije amatafari ahiye. Muri rusange yose yubakishije amatafari ahiye, ni ukuvuga ngo yubakishije ibikoresho bigezweho, ibikoresho bikomeye, ibikoresho bijyanye n'igihe. Hanyuma na finisage yayo akaba ari nziza cyane, nk'uko mubireba. Inzugi nziza, amakaro meza, amarange meza cyane ahenze meza, plafond nziza ya gypsum, plafond nziza cyane. Mbese ni inzu kabisa imeze neza cyane. Noneho ikaba akarusho kayo, mu cyumba principal harimo n'akabati cyangwa se garde-robe. Ni inzu igurishwa, kandi igurishwa amafaranga atari menshi. Ni amafaranga atari menshi ugereranyije n'aho inzu iri, ugereranyije n'agaciro k'ikibanza cyaho, ugereranyije n'ibyubatse inzu, ugereranyije. Iyi nzu mu by'ukuri irahendutse, ntibe yagucika rwose habe na gatoya. Ni inzu rero y'imari, ifite kandi parking na jardin ndetse bihagije. Ntabwo rero tubitindaho, kubera ko iyi nzu ni imari buri wese nk'uko abibona. Iyi ni cuisine yayo mu nzu, urabona ko ifite cuisine mu by'ukuri ya nyayo, cuisine igezweho, cuisine ijyanye n'igihe. Mbese ni inzu iteguye kandi neza cyane. Ntigucike iyi nzu rwose. Ngwino tuyikurangire ku mafaranga atari menshi ugereranyije n'agaciro kayo, hanyuma utunganirwe. Twarababwiye yuko tuzatuba imari za byungura. Aya ni amashyiga y'ikikoni cyo hanze, ni ukuvuga ngo muri iyi nzu, cyangwa se iyi nzu uburyo yubatse, usanga ibintu byose bigize gute, usanga ibintu byose biteguye kandi neza cyane. Rero ntabwo twabicisha amatsiko, reka tubibutse yuko kandi tubakorera plan cyangwa se ibishushanyo by'amazu, hanyuma noneho kandi tukagira gute, tukanabubakira kandi neza. Ndetse iyi nzu akaba ari natwe twayubatse. Ni inzu nziza. Tubakorera ibishushanyo by'amazu ndetse tukabubakira. Ushobora kuba ufite ikibanza ukavuga uti nyabuneka mu nyubakire, cyangwa se ukakigura tukakubakira. Tugukorera rero plan na design, cyangwa se design mu yandi magambo, tukagushakira ibyangombwa byo kubaka, tukanakubakira kandi neza cyane, ubwoko bw'inzu cyangwa se kategori y'inzu iyo ari yo yose waba wifuza. Si ibyo gusa rero, niyo uguze inzu cyangwa se wubatse inzu nk'uku, tubasha kukwimura tukagenda tukagutuza muri iyo nzu, nta stress zo kwimuka, nta kubura ibintu, nta kwibwa,
ntaki waje ukirirwa mu kazi ukaza rwose wiryamira, usanga ibintu byose twabiteguye, amarido twayamanitse neza, ibitanda twabifunze, intebe twaziteguye, tukagukora home decor neza cyane. Iyi nzu rero ni imari kabisa. Mbibutse yuko iri mu kibanza gifite ubuso bwa metero kare 400. Urumva yuko iri ahantu hanini cyane. Hanyuma si ibyo gusa kandi ikaba ishaka amafaranga atari menshi nk'uko nabivuze. Igiciro cyayo ntabicishije amatsiko, ndabizi ubu muri mu ijana n'imisago, ariko tuba twahageze nka Nzuri, tukahagera tukahababera, tukavuga tuti nyabuneka gerageza ugabanye amafaranga, ugurishe vuba, ibibazo bitarakomera, ariko kandi n'abakiriya bacu babashe guhendukirwa nabo gufata umwanzuro cyangwa se gufata icyemezo biborohere. Ni muri urwo rwego rero iyi nzu nyirayo ubundi yifuzaga miliyoni 80-90, turangira tubavuga tuti no, fata miliyoni 70, nubwo tutazimuhaye kuko tutari tuzifite, ariko turavuga tuti noneho buhagarariye kuri miliyoni 70. Umukiriya uzaza niwe uzavuga ijambo rya nyuma, kandi nka nyiri ubwite, nka nyiri mafaranga. Bivuze ngo rero twebwe tuyigejeje kuri miliyoni 70, ahasigaye n'ahawe. Ngwino usure inzu uyishime, uhure na nyirayo mwivuganire. Amafaranga rwose ashobora no kongera akagabanuka, ntawamenya, turabikwijeje, ariko yagabanuka kuko ni wowe ufite ukuri kwa nyako kw'amafaranga nyine. Birumvikana ayawe niyo afite agaciro, niyo akenewe. Yes, nawe rero ushaka kugurisha utarindiriye kuterezwa cyamunara kubera banke, kubera inkiko n'ibindi bibazo ushaka gukemura, n'ushaka no kunguka, ngwino tukugurishirize kandi mu gihe gito cyane, ari nako kandi tuvuga tuti nyabuneka nawe ushaka kugura ngwino tukurangira ahantu ugura nta litije namba, nta manegeka, nta kibazo na kimwe. Tuguha imari ya Bzunguru, ugura mu minsi mike cyane, ukaba wungutse ugurishije inzu, wungutse ubikeneye kugurisha. Nk'iyi nzu murabona clôture yayo ni ruriba, mwabonye ko ifite n'amadesign ya ruriba. Nk'iyi nzu yiguze ubu ngubu rwose mu gihe cy'amezi 2 yonyine 3, ushaka kumva cyatandatu, ushaka kumva tukuzaniye umukiriya wa miliyoni 100, wayiguze miliyoni 70 zonyine. Bibaho cyane, ntabwo ibyo tubabwira tubabeshya. Ni karibu rero wakunze iyi nzu kuri miliyoni 70 cyangwa se ukaza ugakatuza, waduhamagara kuri za nimero zacu arizo 0788 48 67 cyangwa se kuri 0781 2 inshuro 3 0123. Si ibyo gusa rero, ushaka gusura izindi mbuga nkoranyambaga zacu arizo Instagram, Facebook page, Twitter, hose n'ubundi twitwa Nzuri Market, ni nko kuri YouTube. Wadusanga kandi ku Muhima kuri Yamaha dukorera, ugeze muri Feruje umanuka nk'ugana Nyabugogo, ni muri Shema House, inzu y'amatafari ahiye, muri etage yayo ya nyuma, umuryango wa mbere mu gikari ureba ku Gisozi. Ni karibu cyane rero, umukiriya ni umwami. Ariko kandi tukwibutse ngo wowe utarakanda subscribe, kanda subscribe, hanyuma ugende ureba ahantu hari akazogera nako gakanda, kugira ngo ujye ubona notification z'imari zose tugenda tuguha. Ni karibu cyane rero, kandi muze tubakorere property management, tubaha abakiriya bakodesha amazu yanyu, dukurikirane ko bishyura, dukurikirane ko bubahiriza amasezerano, dukurikirane isuku y'amazu yanyu, dukurikirane umutekano w'amazu yanyu. Nta handi rero izo serivisi zose mwazisanga hatari muri Nzuri Business Group Limited. Komeza rero ukurikirane gahunda za Nzuri Business Group Limited kuri YouTube yacu ya Nzuri Market. Ni karibu cyane.